Imirasire STV isoko y'ibyishimo. Ubwo namaze kwicara papa Jose barambwiye ati mwana muto rero ibyawe byose mama Jose yabimbwiye, gusa witonde utazongera kugwa muri uriya mutego, burya ibyo wakora wihishe byose ntibibura kugaragara. Ndamusubiza nti urakoze papa, rwose sindabona umuntu nkawe. Papa Jose arambwira ati nta kibazo, ahubwo igihe kirageze mukarabe mutangire gusubira mu byo abandi bize. Jose nagusubiriremo mu byo bize wowe udahari. Nahise mvuga nti reka tugire vuba ntangire nige kabone ko ubwonko bwaruhutse neza. Ubwo nahise nihuta tujya gukaraba, turangije tujya aho twigiraga. Noneho Jose yatangiye kunyigisha, nanjye niga nshyizeho umwete. Ubundi byose tubisoje kabone ko bitari byinshi, ibyo kurya biraza, tumaze kurya tujya kuryama. Ubwo bwarakeye mu gitondo nsubira ku ishuri, ariko saa yine zigeze abana bose banyuzuraho bamwaza cyane ngo dore ikigabo kitazi kwambuka umuhanda, kugeza aho natangiye kurira cyane. Ku bw'amahirwe mwarimu barahageze anjyana muri sale y'abarimu kugeza tugarutse mu ishuri. Uwo munsi nize nsaha nkaho ntahari, ntekereza kureka ishuri, ariko birangira mfashe umwanzuro wo kurigumamo. Kuva uwo munsi nta mwana wongeye kuntora ngo dukinane umupira, yewe nta n'uwongeye kunyikoza kugeza ubwo Jose ari we wenyine twaganiraga muri iryo shuri. Igihembwe cyagiye kurangira ndongera mbabera uwa mbere. Kuva uwo munsi nibwo abana bose bongeye kunkunda ndetse no kunganiriza by'ukuri. Ubwo nakomeje kwiga muri ubwo buzima, ubundi by'agatabi ndabireka. Urukundo rwanjye na Jose ariko rwiyongera, kuko iyo nabaga ntamureba iruhande rwanjye numvaga nta byishimo namba, kugeza naho byageze aho njya murota buri gihe mu nzozi. Twabaye bakuru tugakoresha ubukwe. Ntibyatinze twaje kugera mu wa gatandatu, noneho dutangira kwiga tutiyigishije, ku buryo ibyo gukina na Jose byose twabiretse. Nyuma amanota agiye kuza dusanga twese twatsinze, kandi ku manota menshi cyane. Ubwo twaratashye inkuru nziza tuyibwira mu rugo, ubundi nabo birabanezeza, bahita batubwira ko bari buze kuduhemba. Ubwo byageze nka saa 10, mama Jose ahita twohereza gukaraba. Tuvuye yanjyana mu cyumba nyambika agakoto kanyegereye n'agashati keza, ubundi nkubitamo udukweto. Byose ni ubwa mbere nari mbibonye, ubundi ansaba kuba ngumya aho gatoya nkaza gusohoka ari uko ambwiye. Yaragiye amaze nk'iminota 3 numva arampamagaye ngo ninsohoke. Ubwo nahise nsohoka nihuta nanireba cyane. Nkigera hanze uwa mbere nabonye ni Jose, yari yambaye akajipo n'agapira keza cyane ku buryo bwiza bwe noneho bwigaragazaga. Nibwo nahise mbona icyo ndusha abandi bana. Ubwo noneho kwihangana byarananiye, mpita musimbukira mugwamo. Twamaze nk'iminota 5 duhoberanye twanze kurekurana. Ubwo mama Jose yahise atwicaza aho muri salo, abaratubwiye ati iyo myenda murayibona mute? Ndamusubiza nti ni myiza rwose, ahubwo sinzi igihe wadupimiye. Arambwira ati rega mwese nzi uko mungana, Jose urabona utekene. Jose n'amasoni menshi yahise avuga ati yambaye neza rwose, sinari nzi ko yaberwa bigeze ahangaha. Mama Jose yahise avuga ati kene wowe urabona ute Jose? Ndamusubiza nti yantunguye, sinari nzi ko ari inkumi bigeze ahangaha, ko atangiye no kumera n'amabere. Ubwo nagiye kumva numva agapfunsi mu mugongo, mpindukiye mbona ni Jose. Mama Jose ahita avuga ati ubwo se umuhoye iki? Jose aravuga ati si wese uri kuntera isoni avuga ibishitani. Mama Jose ahita avuga ati ibyo avuze si byose. Jose ahita avuga ati nimwongera kubivuga ndabarega kuri papa. Mama Jose yarasetse maze aravuga ati sibwo umukobwa ugiye kwiga segonderi aregana. Ubwo twese twahise duseka. Mama Jose ahita avuga ati mu gihe tugitegereje papa Jose rero ndagira ngo tube tuganira, harya kene ufite imyaka ingahe? Ndamusubiza nti mfite imyaka 15. Mama Jose ahita avuga ati harya Jose ubu ufite imyaka ingahe? Jose ahita avuga ati mfite imyaka 12. Mama Jose ahita avuga ati ubu rero kene wowe umaze gukura, gusa hari ibimenyetso bimwe na bimwe uwo muhungu agenda akura bimugaragaraho, nko komera ubwanwa, guhindura ijwi, kimwe no kuba wagera mu buriri ukarota uryamanye n'umukobwa ubundi wakanguka ugasanga umeze nk'uwinyariye. Nahise mvuga nti uzi ko byambayeho koko, nkarota nagiye kuvoma nkahura n'umukobwa ubundi tugakina iby'abana, nakanguka ngasanga nanyaye ku buriri maze nkarira cyane,
kugeza ubwo mu gitondo nagize isoni byo kubyanika ngo Jose atabona ko nanyaye ku buriri, ubundi najya kureba nkasanga bitageze kuri matera. Mama Jose ahita avuga ati nicyo rero nshaka ngo tuvugeho, biriya rero biba bigaragaza ko watangiye kuba umugabo, nawe watera inda uramutse uryamanye n'umukobwa nawe ugejeje igihe cyo gukura. Nahise mvuga nti noneho ubu nanjye nabyara. Mama Jose ahita avuga ati nibyo rwose, niyo mpamvu ugomba kwirinda kuryamana n'umukobwa uwo ari we wese utazamutera inda, ubundi ukaba wikururiye ibyago ndetse nawe utamuretse. Nahise mvuga nti ye baba we, ubwo se kuko uwo mwana yabaho ate koko, habwo niba ari ibyo nta n'umukobwa nzongera kuvugisha ntazayimutera mu kanwa. Mama Jose ahita aseka maze aravuga ati utansetsa ngo mu kanwa, kugira ngo umugabo atere umugore inda bisaba gukora nka bya bindi by'abana, urumva rero uramutse utabavugishije waba ubahoye ubusa, ahubwo ugomba kubavugisha kugira ngo nabamenyere hatazagira ugutura mu mutego. Nahise mvuga nti urakoze Mama Jose, rwose sinabundi n'umuntu ngira inama nkawe. Mama Jose ahita avuga ati ndagushimiye ko ubyumvise kandi uzabikurikiza. Nawe rero Jose ubu utangiye gukora wa mugani wa Kenny, ubwo rero uko umukobwa agenda akora niko n'imikorere y'umubiri we igenda ikura, twavuga nko komera amabere, kujya kubona ukabona amaraso atungutse, aribyo bita kujya mu mihango. Jose ahita avuga ati mama nanjye sibyo bizambaho. Aramusubiza ati cyane rwose, ahubwo si kera, ahubwo icyo ni ikimenyetso cyerekana ko uba wakuze, ku buryo igihe cyose wabonana n'umusore ushobora guhita utwita. Niyo mpamvu igihe wabyibonyeho ntuzagire ngo ni ikibazo, ahubwo ni ibisanzwe ku bagore bose, bizajya biza buri kwezi. Jose yahise avuga turakoze mama. Mama Jose aravuga ati ubu rero mugiye kujya muri segonderi, aho muzahura n'ababashuka benshi, bamwe bazababwira ngo umusore iyo aryamanye n'umukobwa nibwo agapipi ke gakura, abandi ngo bikiza ibihere byo mu maso, abandi ngo bituma umukobwa atongera kuribwa igihe ageze mu mihango, ariko ibyo byose baba babeshya. Nahise musubiza nti uzi ko ariko babana tugendana ariko bambwiye, nkavuga ko nzakubaza ariko nkagira isoni. Mama Jose ahita avuga ati ikibazo cyose muzagira ntimukabure kumbaza. Ndamusubiza nti none se ntatinyutse byose nzajya nkubaza. Ubwo tukiri muri ibyo nibwo Papa Jose yahise ahagera, aba aratubwiye ati ndabona mwambaye neza abana banjye, ahubwo munkore mu ntoki. Twese twamuhoberiye icyarimwe, maze aravuga ati ngaho muze tujye kwishimira intsinzi. Ubwo nibwo twese twinjira mu modoka, ubundi twerekeza ahantu sinzi uko nasomye hoteli, ubundi duhita twinjira turaparika, duhita twerekeza mu busitani bwayo, ubundi turicara. Twese twicara hahandi Roza na cya kigabo baduhereye amategeko. Ubwo njye nahise nibuka amateka yanjye, ubundi mbonye amarira atangiye kuza, mpita mpaguruka nerekeza hanze mbabeshya ko ngiye kunyara. Hashize nk'iminota 5 mba ndagarutse, ubundi ndicara nk'ibisanzwe. Papa Jose ahita avuga ati se ko mbona umeze nk'utishimye cyane, ni cya Jose cyakubabaje? Ndamusubiza nti oya, nako ntacyo nabaye. Papa Jose yahise avuga ati abana ndabazi, buriya Jose wasanga yakubwiye nabi turi mu modoka, ahubwo ngwino wicare hano ubundi dusangire, dore wabaye umugabo kuko ugeze muri segonderi. Nahise musubiza nti Jose ararengana rwose ntacyo yantwaye, reka nigumire hano. Papa Jose ahita avuga ati uyu munsi abagabo barasangira n'abagore basangire, ahubwo Jose nawe niyegere mama we. Ubwo nabonye Papa Jose akaniye, ndemera nta akarabo kanjye negera uwo musaza. Twatumije buri wese icyanywa, ubwo ngiye kuvuga ji Papa Jose baravuze ati n'uyu mumuzanire cya mitsingi gikonje. Nabuze icyo ndenzaho, ubundi barabizana dukubitaho tuti ku buzima bwacu, ubundi dutumiza n'ibyo kurya. Njye nakundaga gafi, mpita naka gafi kinini, n'abandi batumiza ibyabo. Bigeze kuri Jose mba ndavuze ngo wowe bamuzaniraga kwavu gatoya. Papa Jose yarasetse maze aravuga ati nawe umaze kumenya icyo Jose akunda, yewe ndabibonye buryo umaze gukura koko. Ndamusubiza nti erega turirirwana, ubwo rero icyo akunda sinakiyoberwa. Yahise avuga ati erega mu minsi mike muzaba mumaze no gukura, gusa muzirinde gukina iby'abana. Ndavuga nti ibyo nabasezeranije kera na n'ubu niko biri rwose. Tukiri muri ibyo kurya byahise bitugeraho, ubundi dutangira kwataka, turangije umuseriveri aranura, ubundi dukomeza kuganira. Papa Jose aravuga ati bana banjye rero ubu nabazanye hano kugira ngo mbereke ko mwatangiye gukura.
icya mbere rero nshaka kubabwira ni uko mugiye kwiga muri interina. Ubwo rero kenshi na kenshi iyo abana bageze kuko ntawe baba bazi bahita bamenyana n'abandi bana, ubwo rero ni ahanyu ho kumenya uwo mugomba kumenyana, kuko inshuti mbi zishobora kukugwisha mu mitego y'ibintu bibi nko kwiba, ubusambanyi n'ibindi. Ubwo rero muzarebe neza uwo mubana, mubona ntacyo yabungura muzamureke. Twese tumusubiza turakoze kuri izo nama uduhaye papa. Papa Jose aravuga ati namwe murakoze kuzumva. Ubwo yahise atumiza indi rawundi, ubundi icyaka kimaze gushira twerekeza aho babyinaga. Njye kubyina byabanje kunanira kubera mu by'ukuri aho hantu hatari hanguye neza. Ubundi sinzi uko narebye Jose mbona namwicishije irungu, nibwo niyemeje kumwegera, ubundi ndamuhagurutsa nawe ntiyanyangira, ubundi dutangira kubyina ingwatira, ku buryo twageze tukarushana ba mama Jose na papa Jose. Abantu bose batangiye kuturangarira, ndetse na papa Jose nkabona yaturebye cyane ari nako atwarwa cyane, gusa kuri twe ntacyo byari bitubwiye. Ubwo amasaha yakomeje kwicuma, babugeza mu gicuku cyane. Ubwo twerekeza mu modoka turataha. Aho nari nicaye mu mwanya w'inyuma na Jose twatashye tuvugana ukuntu buri wese azi kubyina, ariko tukongorerana kugira ngo papa Jose atatwumva, tugakubitana n'udushyi no kunoshana nabyo ntitwabyibagiwe. Ubwo twageze mu rugo, papa Jose ahita twicaza muri salo, ubundi atangira kutubwira